Yes, ndagushimiye wowe wakanze subscribe kuri YouTube channel yitwa Ingenious News. Umaze kubimenyera neza ko iyi ariyo YouTube channel ugenda ukuraho ibyiza bigiye bitandukanye, ukuraho ibyegeranyo byiza, ukuraho amakuru agezweho y'abastar. Muri make YouTube channel ni YouTube channel nziza kuri wowe uyikurikirana uko bwije nuko bukeye. Njye muvugana rero ndakeka umaze kumenyera. Ndi umusore unyuzwe nuko abayeho uw'Imana yaremye imwitondeye ikamutaka bihambaye, ikamusiga, ikamunogereza, ikamuha urukundo, ikamuha guhirwa, nawe agahora yishima. Nitwa Ingenious, irumva Dani. Reka nkubwire inkuru itumye mfata umwanya wanjye nkayigukoreraho. Ni inkuru nziza ishimishije, inkuru ku bantu bakunda imyidagaduro. Si nabura kuvuga ko ari inkuru iteye amatsiko kandi nziza cyane. Bamwita Munezero Aline. Uyu asanzwe ari umukinnyi wa filme uri mu bakomeye mu Rwanda, akaba akina muri Bamenya series. Umukobwa mwiza uteye neza cyane, wahogoje abasore benshi n'abagabo, muri make yahogoje igitsina gabo cyose. Uyu mukobwa uteye neza cyane kandi mwiza, akaba yasohoye itariki ye y'ubukwe n'umuhanzi Lionel Sentore, binjiye mu rukundo nyuma yuko uriya mukinnyi kazi wa filme yari amaze gutandukana n'umusore wari waramwambitse impeta. Integuza y'ubukwe bwe izwi nka save the date mu rurimi rw'amahanga igaragaza ko ubu bukwe bwabo buzaba tariki ya 8 Mutarama mu mwaka wa 2021. Mu ntangiriro za Kanama mu mwaka wa 2021 nibwo uyu Aline cyangwa Bijoux yahishuye ko ari mu rukundo n'uyu muhanzi usanzwe atuye ku mugabane w'u Burayi. Icyo gihe byari binyuze mu mafoto yashyize kuri Instagram stories ye ari kumwe n'uyu muhanzi, aho yaherekejwe n'amagambo meza y'urukundo. Yagize ati gukundwa ni ubusa ariko gukundwa ni ingenzi, ariko gukunda ugakundwa ni buri kimwe. Ndagukunda Lionel Sentore. Bega amagambo yatatswe n'uyu mukunzi we ukuntu ari meza. Bijoux tariki ya 28 Kanama mu mwaka 2020 yari yambitswe impeta ya fiancée na Benjamin. Mu mpera za Mutarama mu mwaka 2021 yatangaje ko yatandukanye n'umukunzi we nyuma yuko yasanze hari ibyo badahuza. Gusa yahise anemeza ko afite umukunzi mushya yirinze gutangaza izina rye. Lionel Sentore usanzwe aririmba injyana gakondo agiye gukora ubukwe na Bijoux nyuma yuko mu mwaka 2020 nawe yari yambitse impeta Mahoro Anesi, umwe mu bakobwa bitabiriye Miss Rwanda 2020. Reka uyu mukobwa mwiza tumwifurize guhirwa n'ubukwe bwiza, bamwe tuzabujyamo kuko ndabona icyorezo kigenda gicisha make. Nawe ukunda uyu mukinnyi wa filme witwa Bijoux, ndagira ngo amakuru yose ye n'ubukwe bwe ukuntu bizagenda bikurikirana, aho buzabera, n'ibintu bisabwa kugira ngo ubukwe ube wabwitabira, tuzagenda tubikurikirana byose tubibagezeho binyuze mu nkuru tuzanyuzaho kuri YouTube channel yitwa Ingenious News. Hari indi nkuru nziza ndi kubategurira,
iyi nkuru niba igushimishije ushaka n'andi makuru agiye atandukanye, reka nkubwire ngo gukora subscribe nta gihombo kirimo. Kora subscribe kugira ngo ibyiza ntibikazajye bigucika. Nge nitwa Ingenious Irumva Dani, YouTube channel yitwa Ingenious News. Turagukunda cyane, duhure mu yindi nkuru. Ciao ciao.